mugenzi wawe w'umusesenguzi uyu munsi Fatakumavuta. Fata wibuke yuko kuri YouTube mu bantu baje kuri YouTube bwa mbere ndumwe mu bantu. Bo nubwo baje kuri YouTube baje nyuma yange ngewe ndi gukora. Ibyo bintu tubitangira twabitangiye ari boro za blag ntago twigeze tubikora tuzi yuko ari ibintu bizazamo nyine intambara bizemo amatiku bizemo amatiriganya usange bigiye kuzamo amatiku bisange bigiye kuzanamo amateam like usange ni ibintu bigiye gusanga nyine bigiye kwica ikibuga ibyo byose rero iyo bire nta muntu numwe ngiye mvuga ngo uyu muntu ngo ngiye ngiye kuba ndi focused kuri we ngo ngiye ngo SKY2 uyu muntu ngo ngiye nta muntu ngiye ngira ngo ngiye mfana nta muntu njya ndeba the band nimba wakoze indirimbo nziza ndaza mvuga ati the band wakoze indirimbo nziza nimba ntayikunze vuga ati the band iyi ndirimbo yawe impamvu ni ABCD njye ntayikunze abantu bose bashidukiye comment usigaye ajya kubona ukabona ngo kubera ko ngo babonye ifoto ya runaka yambaye ubusa niba abantu bagiye kuvuga nk'ubu ngubu rero izi saka zose zimaze igihe zigenda ziba abantu birengagije ko hari iwacu na muzika umuntu nari kugenda avuga ngo performance ya Kenny Solo yagenze gutya nta musesenguzi bo kakanya uri kubivuga nawe uri kuvuga performance ya Bushari nari kuvuga ibya Bruce Melody nawe uri kuvuga ibya Bwiza nawe uri kuvuga ibyo bintu byo muri showbiz nyine biri kuba bose bamaze kwipanga utuntu tw'udutiku utuntu turaho ngawo ntiwamenya nyine aho hantu ibintu biri guturuka buri umwe ari kuvuga ngo noneho ngo kubera ko runaka atantamitse ngo sinzigera muvuga ibyo bintu rero nibyo bintu biri kuza ugasanga biri kwica iki biri kwica game industry yacu tubwo urumva uri mu kazi sometimes ibintu byacu by'ubusesenguzi wowe uraje ejo bundi wari umukonvayeri sibyo nibyo kabisa reality ejo bundi wari umukonvayeri kubera yuko ngo amabisi ngo bayafunze bavuze ati n'amataxi bayaciye bakavuga ati nta bakonvayeri tugikeneye muteza kavuga muri systeme tumugura amakarita muke muri systeme mugura amakarita bugacya mu gitondo ugahita wipanga kuvuga ngo ugiye kuba umusesenguzi nkajya kubona uravuze ngo uri umusesenguzi wa politique wowe uri umusesenguzi wa politique ni warangije no mu gatatu primaire no mu gatatu primaire ni wigeze uhagira ntuzi no gusoma ntuzi no gusoma no kwandika izina ryawe ubyize ejo bundi muri catchup hano kuri ADPR ADPR gasave wise ujyayo kwiga kumenya gusoma no kwandika uracye mu gitondo kuko ngo YouTube izaje ngo wipa anza kazi ngo urumusesenguzi ngo ujya gukora ibya politiki uraba utanazi kwandika ugugwa muri telefone yawe cyangwa ube wabwira umuntu na smartphone ugira utarabwira umuntu atandika wenda benzi Mercedes ugasanga nabyo kubyandika birakunaniye wewe true birahari abo bantu barahari barahari si bahari ugasanga ibyo bintu batangiye kwipanga ku kazi ngo barasesengura ibyo bintu nawe wabiretse koko urege gusesengura ibintu bya politiki utanazi kwandika izina ryawe utarazi no kwandika wenda ni ubusubu tuvuga ijambo ryoroshye ni bonjour kuba wabyandika nabwo kubyandika gusaba kuba nabwo iyo ni hatari uripanga akazi katarakawe mu biki na Sabin umwe mu bantu bakuru kandi bafashije showbiz yacu kabisa imyaka myinshi Sabin ni mukuru muri showbiz kandi afite ibintu byinshi azibikomeye Sabin yakoze kugihe Sabin yakoze ku Nyarwanda Sabin ni umunyamakuru ufite ikinyamakuru kirakurikiranwa by the way Isimbi TV ni ikinyamakuru cyiza ikinyamakuru twagiye dukora ibiganiro cyagiye kizamura amazina yacu twagiye ducishaho ibiganiro abantu bakatwa understandinga twabone connection igihugu cyaratumenye abantu baratumenye urumva ko nawe ni sawa cyane kuba yanagarutse by the way akaba yagarutse mu mwandiko akaba atangiye kurekura imiriro hagiye kuza noneho gukomeza yanagarutse mu isura nshya ikintu cya mbere nishimi ni ukuba yaje imbere ya kamera abantu noneho bakamumenya byanyago ubundi yabaga ari inyuma ya kamera ariko ubu yaje nawe ari itereka aravuga tereka nanjye ngirute noneho abantu bambonere live reka ngusuze cyane nkwifuriza ibihe byiza kugubwa neza cyane cyane nicyo nkwifuriza kuri we tubana umunsi ku munsi ubwo mbavuga abantu muduha comments ubwo mutubwira muti muhindura ibi ngibi ntago ari byiza cyangwa se nubundi butumwa bwubaka societe nyarwanda bwo na diaspora ariko muri rusange abo tuba dukorera ni mwebwe rwose ariko nanone mbabwira ko ndi kumwe na restaurant yacu yanyu yitwa Marvin Mr Marvin ni hani Nyamirambo mu Marange niyo restaurant ya mbere kabisa navuga ko itanga inyama za makeya itanga ibyo kurya bimeze fresh ariko nanone uhera ku 2000 utumiza komande ikindi cya kabiri bara deliveringa kabisa waba uri hose mu Rwanda ibiryo bikugeraho ndi kumwe na SKY2 bamita Mr Wabagahe cyangwa se Wabagahe TV yahageze mu cyatsi cyiza cyane
SKY2? Yes sir. Amakuru se? Makuru ni meza cyane. Kiyovu se? Kiyovu? Ministire y'umunsi. Ministire y'umunsi. Si ibintu bya football urabikunda burya? Ndabikunda, ngende umufana wa Rayo. Umufana wa Rayo ndetse na Maniyo. Ntabwo nakubona wifunzemo akantu ka Rayo, niyo mpamvu. Oya, oya jezi mba nyambaye. Jezi ndayambara kabisa. Burya ugifungamo? Nyifungamo kabisa y'abana bimwe byimbitse. Mani ishimwe cyane. Turakwakire rero nanone, ngira ngo icyumweru gishize twari tugufite watuganirije byinshi cyane, turanabisubika. Turabisubika. Cyari kiryoshye cyane. Cyari kiryoshye ariko kirangira tutabishaka. Ngakaryoshye nigahora mwitamo. Mugenzi wawe w'umusesenguzi uyu munsi fata ku mavuta. Ntagamerewe neza. Ntagamerewe neza. Nyamwe mu makuru twaganiragaho n'ubundi bushize. Ni ibibazo bikomeye ariko nyine akaje nyine karemerwa. Wamenye ko bamupimye n'ibijyanye na n'urumogi? Ntago nigeze mbikurikirana cyane mbimenye nona. Ariko nyine buriya itegeko buriya nemera kuko ikosa ry'umuntu ariyo nshuti yiwe. Ubwo nyine iyo byabaye biba byabaye. Kandi ntago ibintu byose byaje kumugaba ibintu byose biremerwa. Bira ni igihe kiwe nkuko nawe igihe cyawe cyagera. Ubundi mu gihe turi kwisaba ibintu bitatu: gufungwa, gupfa no kurongora. No kuvuka. Uyo wavutse nyine ibintu byose byo ubu byandikiwe. Umva kimwe muri icyo rero kiraza, ikindi kikagira ute ni cyiza. Ubyo byose rero bisaba kugira ngo byose tubeho ku isi tumeze nk'abantu bagomba kwihanganira ibintu. Si na ngombwa yuko nyine tugomba kubaho muri ubwo buryo, ariko nanone tugomba kwihanganira ibyo byose bitubaho kuko nanone turi ku isi. Yego. Wumvise umeze ute ko mugenzi wawe w'umusesenguzi Fatakumavuta yatangiye akora neza showbiz, anavuga ko yemera ko hari abana inspire, hari basikayi tubage bazamuka kubera we. We wumvise umeze ute nk'umusesenguzi mugenzi we? Ni ibintu bibaho ariko nanone blaise, ibi bintu dukora nanabivugire hano mu ruhame cyangwa se na kuri kamera ageza amahirwe. Yego, ni byiza yarabikoze, ariko fata wibuke yuko kuri YouTube, mu bantu baje kuri YouTube bwa mbere ndi umwe mu bantu bo, nubwo baje kuri YouTube baje nyuma yanjye njyewe ndi gukora. Kuko sinzi nimba ubyibuka ko 2019 nge nakoraga ibiganiro kuri Free Max nkorana na Bact. Azukyogeze kubimbwira abantu. Twakoraga ikiganiro, nari mfite yo show bita ngo bamvugirije induru, nakunda gukorana na Bact, dukunda kwikorera izo boro z'amablage nyine. Ibyo bintu tubitangira twabitangiye ari boro za blag, ntabwo twigeze tubikora tuzi yuko ari ibintu bizazamo nyine intambara, bizemo amatiku, bizemo amatiriganya, usange bigiye kuzamo amatiku, bisange bigiye kuzanamo amateam, like usange ni ibintu bigiye gusanga nyine bigiye kwica ikibuga. Ibyo byose rero iyo ubirebye ni ukubera yuko hari iterambere ryagiye riza muri ibi bintu, kuko twabitangiye iterambere tutazi what's going on. Njyewe nabikoraga numva ko ari for fun, numva ko ari ibintu byo kwishimisha, ariko at the end of the time nibwo nicaranye na Bact arambwira ati ibi bintu bivamo umugati, bishobora kuba byagutunga, abantu baramutse bagize ute bakomeje kubikunda ibi bintu tukabona biragutse. Ibintu turabikora tubishyiramo imbaraga, at the end of the time tubona ibintu bishobora kuba byagutunga. Nimba ahantu hose najyaga baramerezaga amafaranga bikageraho njyewe no gucuruza imyenda nsa nk'ubihagaritseho bitewe n'ikibazo wenda nari nahuye nacyo, biza kurangira nikomereje muri iyi showbiz ya for fun, mbona ko ari ibyo njyewe nzikomereza. Urabyibuka ko za 2020 nakunda gukorana ibiganiro na papa cyangwa, ariko ubona ko ari ibintu by'amabato, ubona ko ari ibintu nyine biri aho ngaho nyine, ubona ko nta mutima mubi. Ari bya bintu twihuriraga kugira twipromotinge abantu batumenye, ariko ubona ko nta wundi buryarya burimo, nta wundi mutima mubi. Twarazaga ukabwira umuntu ati reba njyewe icyangwe mba nambaye ishaneti ihenze, nambaye urukweto ruhenze, ari ibyo ngibyo nyine. Umwe abwira undi ati njyewe naguze imodoka, ejo ukabona twakoraga ibintu byatumaga na kampani zidukunda, ukabona uyu munsi nimba nagiye nkikodeshereza imodoka hariya, wenda hari umukire ufite imodoka akavuga ati SKY2 reka nguhereze imodoka noneho ugende ugira ute ugende hari ahantu hatwike. Ugatuma bibaye bya bintu bigiye gutuma tugira ute twiteza imbere n'abandi bantu tukabiboneraho n'ayandi ma contract. Twabikoraga ari blague.
ntabwo twabikoraga ari umutima mubi, twabikoraga ari iki, ari byo kugira tunezeze abantu. Ntabwo twigeze tubikora ari ibintu turi forecast yuko bizazamo amabifu. Njewe according to me, njewe nk'uburyo nikorera, njewe uzacunga birebe. Njewe nta muntu n'umwe njewe mvuga ngo uyu muntu ngo njewe ngiye kuba ndi forecast kuri we ngo njewe ngo SKY2 uyu muntu ngo njewe nta muntu njewe ngira ngo njewe mfana. Nta muntu njye ndeba. The Ben nimba wakoze indirimbo nziza. Ndaza mvuga ati The Ben wakoze indirimbo nziza, nimba ntayikunze vuga ati The Ben iyi ndirimbo yawe impamvu ni ABCD njye ntayikunze. Ntabwo nakunze umukobwa wari urimo. Ntabwo nakunze style wari wambaye. Niyo showbiz dukeneye. Ejo bundi nahoze ndi kureba ikiganiro cya Kenisi. Kenisi avuga ari kuganira na Mutabaruka, avuga uburyo social media zacu turi kuzikoresha mu buryo butameze neza. Ati nk'ubu aba social media abantu basigaye bakoresha social media z'iyi minsi bose bari forecast ku bintu bitagize ute bidafite icyo bimariye Abanyarwanda. Abantu bafite ibibazo, abantu bakeneye kwiruhukira mu bwonko. Wize rero kuza, abantu bose bashidukiye comment usigaye ajya kubona ukabona ngo kubera ko ngo babonye ifoto ya runaka yambaye ubusa niba abantu bagiye kuvuga. Nk'ubu ngubu rero izi saka zose zimaze igihe zigenda ziba, abantu birengagije ko hari iwacu na muzika. Umuntu ntari kugenda avuga ngo performance ya Kenisoro yagenze gutya, nta musesenguzi bakakanya uri kubivuga. Nawe uri kuvuga performance ya Bushari, nawe uri kuvuga ibya Bruce Melody, nawe uri kuvuga ibya Bwiza, nawe uri kuvuga ibyo bintu byo muri showbiz nyine biri kuba. Bose bamaze kwipanga utuntu tw'udutiku, utuntu turi aho ngaho. Ntiwamenya nyine aho hantu ibintu biri guturuka. Buri umwe ari kuvuga ngo noneho ngo kubera ko runaka atantamitse ngo sinzigera muvuga. Ibyo bintu rero nibyo bintu biri kuza ugasanga biri kwica iki, biri kwica game industry yacu. Kandi twabikoraga ari ibintu bishobora kuba byadutunga, ugasanga ni ibintu bishobora kuba byatuma yaba wowe, yaba njyewe, yaba n'urundi rubyiruko muri rusange ashobora kuvuga ati se nimba koko akazi kadahari nta kuntu nakora content. Njyewe nkavuga ati reka mfungure YouTube channel yanjye nshyireho content izajya iganiriza abantu. Ibyo byose izi social media zafashije urubyiruko gukura amaboko mu mufuka. Ubu aka kanya dufite aba young bloggers benshi. Ubu TikTok nimba warabibonye hari abapeti benshi basigaye bayicururizaho kandi ukabona ko bari gutera imbere. Siko bimeze. Nta bandi bantu uri kubona abo bapeti bose ndetse n'abandi bantu muri rusange. Reba nk'abanyakso. Ubu aka kanya abanyakso bafite timu yabo bakina amakomedi bararuhura abantu mu mutwe. Reba Kiramani afite timu y'abantu akoresha kandi ukabona ko abo bantu ibintu byabo biri kuri standard. Sibyo? Ukabona ko ari kugenda supporting abantu. Ukabona aratekereje runaka yabaga muri yakinnye muri filimi bihe nibi. Aramuzanye. Nabonye abanyagene bari gukina kwa Kiramani. Urabona ko ibintu bari gukora ni ibintu ubona ko biri kugira icyo bifasha iki igihugu. Mbaza ngo ikibazo rero kiri. Ikibazo gihari kiri muri ibi bintu byacu by'ubusesenguzi, ugasanga wari kuza gusesengura ibintu. Njye nigeze kuvuga ngo hari ibintu aka kanya njyewe nsigaye nangira sometime ibintu byacu by'ubusesenguzi. Wowe uraje ejo bundi wari umukomvayeri. Sibyo? Ejo bundi wari umukomvayeri. Kubera yuko ngo amabisi ngo bayafunze bavuze ati n'amataxi bayaciye bakavuga ati nta bakomvayeri tugikeneye. Muteza kavuga muri systeme mugura amakarita. Bugacya mu gitondo ugahita wipanga kuvuga ngo ugiye kuba umusesenguzi. Nkajya kubona uravuze ngo uri umusesenguzi wa politique. Wowe uri umusesenguzi wa politique ni warangije no mu gatatu primaire. No mu gatatu primaire ni wigeze uhagera. Ntuzi no gusoma. Ntuzi no gusoma no kwandika izina ryawe ubyize ejo bundi muri catch-up hano kuri ADPR. ADPR Gasave. Wise ujyayo kwiga kumenya gusoma no kwandika. Uracye mu gitondo kuko ngo YouTube zaje ngo wipa anza kazi ngo urumusesenguzi ngo ujye gukora ibya politiki. Urabuta ntazi kwandika ugugwa muri telefone yawe cyangwa ube wabwira umuntu smartphone ugira utarabwira umuntu atandika wenda Benz Mercedes. Ugasanga nabyo kubyandika birakunaniye. Oya true, birahari abo bantu barahari. Sibahari. Ugasanga ibyo bintu batangiye kwipanga ku kazi ngo barasesengura ibyo bintu. Nkawe wabiretse koko. Urege gusesengura ibintu bya politiki utanazi kwandika izina ryawe. Utarazi no kwandika wenda ni ubusubu tuvuga ijambo ryoroshye ni bonjour. Kuba wabyandika nabwo kubyandika ni hatari. Uripanga akazi katarakawe mu biki ngo nuko wakikoreye ibintu byawe kuba byoroshye se biroroshye. Wowe ubwo uri kubifata ngo byoroshye birakomeye. Baza ngo bikomeye gute? Bikomeye bite? Uri kwipanga akazi utigeze wowe umenya ibyako hejuru y'iki. Wakipanze ibyo ushoboye. Nimba uri gukora showbiz nawe ukubujije
Ngwire muri showbiz uzuvuga ati wowe blaze wowe blaze wowe nkuzi wocuruza ibisheke. Wenda sibyo? Wowe blaze wowe nkuze sho bundi hano muri commercial wirirwa ubunga niki? Iki amashashe. Batarayaca. Tukuzi witkorera utusoko zo nuduki nutumira uware. Kabisa. Sibyo bintu abantu bakeneye? Nibyangwe. Ese koko eh nibyangwe. Ngwino abari byo bintu uvuga kuri uwo muntu uvuga ati wowe twabanye muri studio za 2000 nakangaye urarinda ujya kwinjira mu miryango y'umuntu imiryango y'umuntu arayibaza iki ngwe ngo blaze ngo papa ngo ndamuzi uramushakira icyo umusaza uwo musaza ari muri ako kazi mukora ari muri showbiz ari muri showbiz ngo we ngo umugore wawe uwo mugore wawe uramubaza umugore w'umuntu uramushaka iki uramubaza icyo umugore w'umuntu ibyabura bizi biri hagati y'umugore n'umugabo ibyabura bizi wacunze ibyawe ni umuryango wawe ugacunga n'ibyawe ku giti cyawe ukirebera ibyawe bikureba ukareka kujya kwipanga akazi katarakawe badukurikiranye ndetse n'abandi basesenguzi muri rusange ntago ari ngombwa yuko umuntu ashobora kwivuga ibigwi avuga ngo njyewe ni njyewe ugomba gukora ibi n'ibi yigire mwiza hojya tugerageze twipanga akazi dushoboye akazi kacu apana ibyo kuvuga ngo tugiye kujya guharabikana hojya wijya guharabika umuntu we harabika nimba ushaka no guharabika we ngwino ukore showbiz uvuga te ABCD indirimbo y'uyu runaka yarasotse abari byo bintu za kuza kuvugamo urajya kuvuga ngwino uvuga ati iyi filime yabahavu njewe mvuga ati benda nze breaking uvuga ati filime yabahavu yarabuze nze breaking mvuga ati abantu mwiperereza nakoze abantu bakeneye filime ya seburi koko ibyo nibyo abantu bakeneye kumva bakeneye showbiz abantu ntago bakeneye ubwo tikubwa matiriganya ngo ngiye ngo runaka ngo dufite izo beef mufitanye za 2000 nakanga urazizanira iki muri aba bantu no sky hari igihe usanga abenshi bari muri no media nyine abenshi cyane cyane kuri YouTube cyane ujya kubona ukabona yinjiriye kuri SKY2 ariko SKY2 niwe wazanye mama Doughboy muri game wewe wafashe mama Doughboy umushyize kuri wabagaye TV cyane wewe ndari kwikaraga yirirwa wenda agendana na bakamaro nabande bose ejuka wenda ukabona ari no kunywa n'ibintu by'ibiyoga ahantu cyane so uwo muntu ugasanga na warateruye azanye ibyo bintu wumva ikosa ari ry'umusesenguzi wabisesenguye cyangwa ni ryawe wowe nka SKY2 wazanye mama Doughboy bikagera najya muri ayo mayoga kandi akigaragaza akaba ariwe bidrapa ku muhanda urakoze cyane ni ikibazo cyiza urumva njyewe nimba namuzanye nkamushyira kuri public genda umuvuge wenyine genda uvuga ati nahuye na runaka ari kunywa inzoga ibi n'ibi n'ibi ariko wijya kwinjira mu bintu ufite na proof ufite na proof ariko apana ibyo kujya kuvuga ngo runaka nge si sasa rero nge nimba ari uko nikundira content yanjye yicara wiga ariyo mbenda na focus inzo cyane nge babyita gushima no kunenga kandi ni ibintu bisanzwe muri showbiz kandi gushima no kunenga ntago nge mbifata nkaho ari ibintu by'amatiku cyangwa iki ni ibintu ngewe nzankavuga ati runaka esho mundi performance yawe yari imeze gutya esho mundi wari wambaye gutya ibyo nibyo bintu nge mba nyene kwigaragariza muri showbiz nkaza nkakure kuraho nkavuga ati wowe aka kanya blaze wamaze kugoyinga viral experience yo guturuka kuri 3D experience yo kuri BTN experience yo kuri B+ iyo experience kuri inshuro mu mwandiko wanjye ndakwimuye bitewe n'igihe umaze gutya ejo ni ngenda nkavuga ati Paxson bitewe nuko wakoze igihe kinini kitangaza makuru imyaka iniyi bitewe nuko hari inzira ndi kukubona mitari ya nyayo ndagusibije genda witekerezeho wongera ugaruka ukore bya bindi abantu bagutekerezagaho ibyo nibyo bintu njyewe nibyo bintu nikorera by the way ariko ikintu kijyanye no kwinjira mu buzima bw'umuryango bwa buri muntu ntago mbikunda cyane kuko njyewe ntago numva ko ari ibintu byiza cyane kuko urumva ugiye kujya kuvuga ku muntu mu muryango wiwe nawe ashaka yavuga uwawe iperereza ahantu hose irakorwa numva twashyiramo akantu ka stop mu kwinjirira imiryango ya buri muntu tukaganira ibyacu twe tukaganira ibyacu showbiz ni story abantu hari amakuru babakeneye kumenya abantu bakemeneye kumenya ngo wowe nimba ujyana kuri kamera ngwino breaking inkuru iyi niyi iri ku mihanda y'abantu bo muri showbiz ngwino breaking inkuru uvuga ati njewe nimba wowe reka ubundi hano hantu tuba twicaye ni amahirwe menshi cyane yo kuba wahakura opportunities zitandukanye ngwino uvuga ati wenda bitewe n'imyaka iki gihugu cyacu kimaze cy'u Rwanda cyagoyinze viral njyewe ku giti cyanjye ndifuza yuko mu gihugu cyateye imbere bimeze gutya na gutya
nange nagira ute na bumwe mu bantu bakomeye ejo nange nkaba nagenda hehe muri Rwanda Day cyangwa he na hehe akaba ari ibyo bintu sinzi nimba warabonye ikiganiro nigeze gukora nkavuga ati nimbuze kuri umunyamakuru utagiye muri Rwanda Day ndakwicaje kabisa sibyo urumva ni drama kandi na showbiz kandi byo ko kurumva ni nibintu byacu tuba turi kuvugana nimba muza ati we Blaise icara wiga kubera yuko we imyaka umaze muri showbiz nkaba narakubonye muri Rwanda Day mbabara rwose wikomeza kumbwira ngo urumuntu wa danje bya bintu iyo mbivuze nkuko nguko usubira inyuma ukavuga ati cyakoza byo mana reka ndebe ukuntu nanye kiremo ingufu nkora cyane ejo nanjye mu mwandiko nzagira ute nzimuke ako kazi ngewe ni kombani ipanze ko kwitekereza utwo tuntu nyine turi aho ngaho ko kuvuga ati njewe mu mwandiko wanjye aka kanya ubutuvugana ni muyishaje Sandrine impamvu ni muyishaje Sandrine yakoze kuri City Radio ari matatura araza arakora birarangira aza kuri Kiss FM akorana na basa arabayobora ategura amafilime biza kurangira uwitwa Ishaje Sandrine agiye muri Rwanda Day nyuma yuko avuye muri Rwanda Day muri kampeni yari umu MC mwiza yakoze speech nziza reka mwimure mu mwandiko wanjye mvuga ati Ishaje Sandrine iyambukire wa mfura akazi we kubwa amashimwe wahawe niki nakazi aka kanyo kaburi umuyobozi mukuru kuri RBA urumva icyo giye ni ya showbiz iri ku entertaining abantu iri no guhereza abantu motivation mvuga ati nyuma yuko Anita Pendo avuye ave kuri Magic FM yamaze kugoyinga viral kuri iki kuri Kiss FM ari mararekura urumva ni ibintu bimotive umuntu bya bintu uri kuvuga ejo Bianca azavuga ati reka nange nkore cyane mu mwandiko wenda nange nzimuke mve ku isibo hite nisanga kuri Radio Rwanda nyobore ejo hagira undi mukobwa w'umunyamakuru kazi aba ba Krista aba ba Brandi aba ba Tesi nabo nyine bavuga ati nimba SKY2 ari kurekura umwandiko akavuga ko Ishaje Sandrine yamwimuye yimuye na barunaka ese njyewe ntari gute imamfatanyimura reka nange nkore cyane azanyemure mu mwandiko nubwo buryo nyine umuntu abagomba gukora mu showbiz nge nibwo buryo numva twakora mu gusa wenda ntabwo twakora kimwe ntabwo twakora kimwe kandi na content isi zimwe ariko nanone tugerageze gushyira mu bwenge mu rwego kugira ngo tutaza kwisanga mu bundi buryo butameze neza system yacu kaza guhinduka ikaza gupfa ari nabyo bituviramo ibihano rimwe na rimwe ahubwo ubwo nayo imise nibaza n'icyo umwe rugishize ngira ngo nibwo hasotse inkuru yumushuti wawe yitwa Emilene bamuvugaho ko ngo yateye umukobwa inda ndetse uwo mukobwa ngira ngo yari yahawe amafaranga ngaze kumuharabika umusibye nza no kugera mbaza mugabo bitato na rite ndamubaza nti nkurikiranira iyi nkuru umbwire kuko n'ubundi usanzwe ukorana na MIE abantu bashoa kuzabaga haskite ibyo 50% kugira ngo harabike mugenzi we umunyamakuru cyangwa umusesenguzi ubavuga iki urumva ikizira cyinjiye ahera urumva nimba ubwo bugome bwaratangiye kuba umuntu nimba ushobora kumuha 50% ngagenda gukora inkuru mbi iri buzika kurangiza uwo muntu aba ari umugome none se ubwo urumva ate bagiye kugukura ku mugati agiye kukwangisha abantu first of all kandi akoresheje umuntu amafuti numva ko ibyo bintu njyewe byagakwiriye gucika kuko bikuru urwangano by the way kuba yahereza umuntu amafaranga ngaje gusebya umuntu numva yuko nta experience birimo ahubwo nawe munyamakuru wahaye umuntu icyo kiganiro cyo kugira ngaje gusebya umuntu numva nawe ubufite amakosa ntimbubizi yuko umuntu yishyuye kugira ngo akunda sebya umuntu cyangwa ni nawe wanamwishyuye cyangwa ni nawe wamwishyuye kugira ngo aze hari abika umuntu kuri televiziyo numva yuko aho ngaho buri umucuye ahubwo wowe buri cyene fati Canada none se nkubese urumvuta buri cyene fati ibaze kwipanga kumva yuko mugenzi wowe ugomba kugira ute ugomba kumuta mu bihano ukwiriye kumwangisha abantu ubwo se ubwo urumva uri mu kazi yego Lene ni inshuti yawe kuva kera ngira ngo wigeze gutambutsa ubutumwa uvuga ko n'ubundi muziranye kera taraza no muri media nyine ibyo bintu harubwo ari ubizi se SKY2 giki byuko ngo yateye uwo mukobwa indanga akamureka ngo kera bakibana kimisagana abantu rero bagira ibyabo sujye ubona Irene se yapostinze umwana we kuri Instagram yiwe n'ahandi hantu ariko se ubwo tuvuge yuko hari ibintu ntakumva njyewe cyo nzi cyo Irene afite umwana wiwe yitaho
naramubonye yana mu postinze ni byiza cyane ibyo bindi ngewe ntabyo ngiye nshobora kuba namenye none se yamwihakanye gute none se nimba yaramwihakanye kuza kuri social media ni kuri libu yagiye eh ni mu rukiko yaragiye cyase ka abantu basigaye babyitiranya ni mu rukiko none se nimba yaramuteye inda kamwihakana kuce tagiye kuri libu akaza kuri social media nako ibyo bintu ngiye tubyemera nawe ari ibirego bitakwiriye kuza kuri social media babikwiriye kujya muri libu bikajya mu nkiko bikarangira uko numva ko hari ibirego kabisa namwe rero muragorane ako umuntu wese arahashe ngo blaise yaneye indanga ugiye kumuhereza interview kugira kunda twite kugira ngo ahubwa kubita umuntu hasi oya namwe murakabye ukuri mujye mugerageze mumenye nabantu mugiye gwaza interview ese ubwo ngo ngubwo nabwo ngo harya no gutwika agatwiko ki show busy cyokora byo bagabanye kuko biri kugenda bizamo urwango rwinshi cyane oda passingira ngo nawe yavuze ku burozi ego icyo kiganiro urakibonye eh narabibonye oda passingiye muri vlog nawe ari gutanga ama podcast wenyine ndetse ama vlog yakorana n'umwana yarabigaragaje ibintu oda passi yavuze sky umaze igihe kinini wakoreye mu gikari muri show bizi imbere ndetse ugera hunayizamo yego byeruye ibintu oda passi yakomojeho wabyakire gute yo byamarozi ya urumva abantu benshi bakunda kubivuga ko amarozi ari wo muri showbiz ariko nubundi abaho ariko ntago nemeranya njyewe kubera ko nitegeko ryacu rya mu Rwanda ntago ryemera amarozi sinzi buretse kuba natwabyumva gutyo ngo umuntu yaroze undi ariko njyewe yes biravugwa amahirwe niko nta urandoga ariko nyine ubwo nimba ariho ubwo ariho njyewe ariko sinapfa kubyemera kuko ntibirambaho ariko gusanda byumva ko bigizute ibyo bintu biri eh gurumba nimba byarabimubayeho ni yihangane yesa azaza wabone yaranakize yarakize ubona ngo yamwibye umusatsi ajya kumurogeraho ahita sara awe nta kintu yabaye nyeka ko hari yabimenye bitaraba bitarajya kure arasinga amarozi yabaho none se nitwakuza ibyumva ngo muri karitsezi wacu hari ku gisozi ngo bararogaga wari umubyeyi warogaga n'isazi ngo umwana baramurozi ariko amarozi yo aba usinsigaye nanabona rega amarozi yo ahubwo wabona nariho reka nkubwize ukuri mpamva nariho none se nimba abantu ubamaniga dusigaye dutinyana ubu si wajya gusangira n'umukobo ibyeri ngo uyimusigire sibyo ubu ntabwo nshobora gusiga ka B1 jini kanjye ngafite gutya ndi ngo kukanywa ngo ngasiga ugashyiremo za supaguru ababire dusigaye dutinyana kandi mbere wariyongozaga uri kumwe n'umuniga ukabana mwizera ukamusigira icupa ariko usigaye ajya kubona ukabona umuniga afashe akavide kiwe ka B1 jini ari kukajyana muri toya gafite yagapfundikiye ngo badakunda bamuruge urumva ikizira ki ahubwo reka nkubwize ukuri reka nze ntangira icyumweru cy'amasengesho wiyiriza uwapi ntago ari ukwiyiriza ngiye gutangira icyumweru cy'amasengesho kuri wa bagaye TV buri munsi uko nzajya gukora ikiganiro mbanze nsengere showbiz yacu ubu nono niyo gahunda aseska utambeshe ubuzi gusenga ngaho nyumvira ye uzabibona byo wivuga oya dutemu kandi nkubwira ngo ngiye usengere sky to dusengere kandi ngiye kubwira ngo ngiye gute ni icyumweru ngiye gutangira oya dusengere itangira kuri Ibis TV wabiretse kuzabibona simbi kubwiye iyo ni breaking news nguhaye ubu ngiye gutangira icyumweru cyo gusenga kuri wa bagaye TV uko ngiye kwinjira mu mwandiko mbanze nsengere abantu bose bo muri showbiz mbanze mbasengere mvuga ati mana isi ni juru ndagusabye abantu babarirure barebere mu gitabo cy'impuhwe ubarinde ubugome ubarinde gutekereza nabi ubaze kwifuza kwabo ubu nicyo cyumweru buracyo uzabibona isengesho rya mbere buracyo uzari kubitaho ryari ejo uzaribone ejo mu gitondo nzagwarenge uzabibona ariko byo dukeneye na nako kantu k'amasengesho dukeneye ubutumwa bwa buva ibukuru bitewe nuko uyu munsi niba uri umuntu w'umusore uri muri no game uri muri industry ukaba utafata bia yawe cyangwa icupa rya fanta uri kunywa ngo urisige ku meza ugasanga abasore ari kujyana icupa rye muri toilette nuko isho bizira imikindi kibazo kutumvikana nyine kwacu kurakabije bya danje nta rukundo nyine tu urumva nimba nta rukundo natwe ubwacu dufitanye urumva ko ni ikibazo gikomeye ubwacu twebwe twembi abantu tuba muri showbiz twagakwiriye gukundana bitewe n'uko twese duhigira ku kintu kimwe kandi murabizi inkuru ziri muri showbiz ni nkeya cyane showbiz yacu ifite inkuru nkeya urumva uyu munsi uraza utanga ubusesenguzi bwawe ku nkuru ko wabyumvise n'undi agenda bigira usange mwese ikintu muri gupfa ni cya kindi style n'ubundi mwese mwahuriyeho
urumva ibyo bintu rero ni ibintu bitandukanye 100%. Nuba katari ibintu byagakwire kututeza minambara zango turwane. Yego. Ubona bihatsiki ibi bintu biri biri guterwa n'iki? N'umundi ni umugozi umwe twakoreraga no guteza imbere showbiz, urabona ari iki wundi biri guterwa n'iki mu byukuri? Kuko SKY2 niba ifitiye content yawe, niba cara wige ntago nge nzana ikora ngo nyishobore. Kuko niwe uzi uko bayidevelop. Ninge uzi kuyidevelopa, ninge uzi n'uburyo nyikora. Yego. Yego. Uzi n'uburyo abantu bayikundamo. Yego. Urabona ibi bintu biri guterwa n'iki? Biri gututumba cyane kandi bikanakomera. Niba mu minsi iri imbere umuntu atangiye kuvuga ngo barakorogera mu misatsi, ejo icupa rijyanye muri toilette, bro, ejo ndi n'umuntu azagukubitisha inkuru. Urabona YouTube. Abantu mbere abantu twe abantu mbere nta muntu wari uzi ko YouTube yaba business yagutunga. Abantu bumvaga yuko ari ibintu biraho, ariko abo bose bamenye ko ari ibintu bitunga undi, bitunga abandi bantu. Buri wese ahita yumva yagakwiriye kuzanira amashyari mugenzi wiwe. Kandi ayo mashyari niyo azagatera risk iki? Ubu bucuyi bwose, kutumvikana, kwitsimbana, kuryaryana. Ibyo byose rero nibyo bintu bituma iyi showbiz yacu igenda igirute, mugiye gutuma idindira, mukiteza inzara. Impamvu inzara iraza kuza. Kubera yuko nimbuzi ko utari gushyira hasi ngo wumvikane na mugenzi wawe, mukore muhuze imbaraga, mukore showbiz ya nyayo, mwongere mukundane. Biraza kurangira nyine mufunze ama YouTube channel yanyu. None se nk'ubu ngubu nimba bari batangiye kududiringira ama ads. Suri kubyumva ko bari batangiye kutudiringira ama ads za TikTok zigiye gutangira natwe kuzajya zihemba. Urumva ko ni ibintu bizima bari bari kutudiringira, igihugu cyacu kiri kutudiringira kugira ngo izo natwe dutangire twiteze imbere, social media itangire dutunge. None se nimutangira kuzana ibyo ngibyo biraza kugenda gute? Blaise, urahita ujya kuba umukomedi? Urahita ujya gukina filime? Natangira guhinga. Urahita ujya guhinga? Urumva rero mugerageze mani duhindure iyi sisteme, kongerana urukundo muri twebwe, mani duhindure bino bintu. Biboro nimba bitangiye kuzamo ubugoma, ari kandi ari ibintu byagakwire kudutungira imiryango, byagakwire kutubeshaho neza, tukaba dutangiye kubizanamo ibintu bitari neza. Bro, ubwo ngese ko nta kibazo ndisubirira muri cyagwa n'ibyanga. Cyagwa mu Rwanda siremewe. Nzajya ndangurana amahangaza mbivange byose. Ndese se hari imyenda yinjira cyagwa kandi sorry na made in Rwanda nayicuruza. Byose se nabura kutabicuruza, abakiriya ndabafite. Akazi ndakazi. Ntashikinjira muri cyagwa, nisubirira mu kazi kanjye nk'icururiza imyenda. Ubuzima bukendereye. Cyangwa ajya mu gacinjiro kubaza. Ako ni nabyo. Byose se sakazi. Byose ni wabikora. Byose none se nyine. Ikibi niko naba narigize isonge. Niyumvisha ko ngomba gukora. Ibyo byo benda byo nibyo byansubiza inyuma. Naho ubundi numva ko ari akazi. Akazi ngomba kujya kugakora kabisa. Nahoze nganira n'umuntu SKY2 arambwira ati ni umuntu mukuru afite imyaka hafi 50 na. Arambwira ati rero ati iyi showbiz yanyu urumva n'umuntu ubibonera kure. Arambwira ati mukeneye ingano. Ubona hakenewe iki kugira ngo muko cyane cyane uyu munsi ribiri kutugenderera bamwe muri twebwe bakareba imikorere yacu? Urabona wowe niki wakwisabira nk'ubuyobozi kugira ngo ibi bintu bikemuke kandi dukore neza? Urugenje urumva ikintu nge ntekereza ko gishobora kuba cyabo kandi kigatubera neza. Urabona aba YouTubers ni benshi cyane hano mu Rwanda. Hakeneye kubaho nk'inama bagatumira aba influencers bose bo mu Rwanda, n'aba YouTubers n'abanyamakuru muri rusange, bakaduhereza amategeko ngenderwaho. Haraha kabi inama bakavuga ati ba YouTubers ba influencers ba runaka, mwebwe mwese bitewe n'ibyo mukora, kandi ibyo bintu kandi nabyo dukora bikenewe, igihugu kibikeneye, itangazamakuru rirakenewe, showbiz rirakenewe, n'abantu b'influencing abantu barakenewe. Bakatwicaza katubwira ati mwebwe bitewe n'amakosa muri gukora ameze gutya na gutya, mukeneye guhabwa iki warning zimeze gutya, mukeneye gukora showbiz imeze gutya na gutya. Bakatuzanira nk'umuyobozi mukuru wa RMC. Urumva we abazina law aza amategeko agenda itangaza amategeko agenda itangaza makuru. Avuga ati hari ibyo mudakwiriye kurengera, hari n'ibyo mukwiriye kugira ute gukora bitewe na opinion yawe, ari kukirinda kugira ute kuba warengera no kugira gutya. Numva ko ibyo bintu bizafasha cyane mu rwego rwo kugira ngo n'imikorere ya show bizinduke, duhuze imbaraga, dukore ibintu byatuma n'igihugu cyacu gitera imbere. By the way, yego,
Alright, urakoze cyane. Umuntu bita Sabin Murungi yagarutse mu isura nshya, nje nabyishimiye bro. Nabyishimiye yaje mu ma podcast none aricara agatanga inama ku rubyiruko kare nawe zendeba avuga ati urifata ngo uguze telefone ya miliyoni ebyiri iPhone 16 ngo nukugira ngo ngubone filters ngo uzusa neza mu ifoto. Kugaruka kwa Sabin kwakire gute? Kugaruka kwa Sabin ni sawa cyane kuko buriya na Sabin n'umwe mu bantu bakuru bakandi bafashije showbiz yacu kabisa imyaka myinshi. Sabin ni mukuru muri showbiz kandi afite ibintu byinshi azibikomeye. Sabin yakoze kugihe. Sabin yakoze ku Nyarwanda. Sabin ni umunyamakuru ufite ikinyamakuru kirakurikiranwa by the way. Isimbi TV ni ikinyamakuru cyiza. Ni ikinyamakuru twagiye dukora ibiganiro cyagiye kizamura amazina yacu, twagiye ducishaho ibiganiro abantu bakatwa understanding, twabone connection igihugu cyaratumenye, abantu baratumenye. Urumva ko nawe ni sawa cyane kuba yanagarutse by the way. Akaba yagarutse mu mwandiko, akaba atangiye kurekura imiriro, hagiye kuza none no gukomeza, yanagarutse mu isura nshya. Ikintu cya mbere nishimi ni ukuba yaje imbere ya kamera, abantu none bakamumenya byanyago, ubundi yabaga ari inyuma ya kamera, ariko ubu yaje nawe aritereka, aravuga tereka nanjye ngirute none abantu bambonere live nyawe kabisa cyane cyane. Nibyo kwishimira. Dusa n'abasoza nubwo tutaye twahugana umusozo neza. Ubushize dukora ikiganiro wakomoshe ku kintu cy'ukuntu abanyamakuru baza kuri 3D. Uhitwe minyawe yumvise ikiganiro ati reka ati SKY2 si nawe wandangiye akazi. Yego. Arakwihakana. Eminyawe nacyo. Wamubeshyeye. Oya, eminyawe nakintu namubwira. Keretse nka bakteri hano. Bakteri naza mu Rwanda ari uzabibaza. Bazaguhuze na bakti. Bakti naza hano mu Rwanda azabikubwira. Njyewe kandi twaramuhaye akazi eminyawe tunamuzana kuri 3D. Bakti ubwiwe aranambwira ati murebe kontra yiwe ndacyayifite. Ati kugira mwemerere araza njyewe aba ari njye umwemerera. Eminyawe nawe arabizi mu mutima wiwe ni bya bindi nyine. Urumva abajama biyaraje ibintu byo kudatanga credit. Wowe eminyawe reka kubwiza kuri muzika. Wumura nta mubyeto nkeneye. Nukuri ariko base uje namizo credit kuko nta kintu bitwaye nta birenze ariko uzamuzane hano mu kiganiro nje nawe mukorane dukorane nje mbimwibutse byose none nje murekure ho mwandiko mwirebera nta kintu bakakanya namuvugaho wowe none uze kumubwira ati SKY2 yavuze ngo muzahurire mu kiganiro akwibutse n'amatariki mu biganire tubiganire oya naki kunda jya tanga credit nakageza no oya emi ibi bintu yanyibwiriye urumva nakamubaje arambira ati reka nta namafaranga ngo ari njya urongo ari kuguha ngo nta niyo ngo mwigeze muvugana ngo urabije ari umbyihorere ibyo si warira ratemiriye si muhari mwese nange ndahari muzaduze mu kiganiro nje nawe uhite ubivuga byose imbere cyane nge mubwira ati mwana mama ABCD ibi nibi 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 ntabwo ibi bintu byabaye itariki ni yego ibi nibi nibyabaye yego icyo azajya avuga yego cyangwa we ntaribe simari cha eba ni kiganiro kizaba iki cyumweru reka tubisoze ntaribe kabisa katubitegure kabisa nibazaga ahubwo tunasoza ikiganiro cyacu ubwo ngubwo n'ubundi umusoso tugiye kuwegera nagira ngo nkwibarize byoroshye kandi SKY2 umuntu agusabye imbabazi yagukozeho inkuru akagusaba imbabazi sibyo yego aka kanya umuntu akoze inkuru irakumenashije wenda n'urugero avuze ko wenda SKY2 uri umusinzi n'urugero yego gutukana icyo ni ukugutuka kandi yari itegeko rimuhana akagusaba imbabazi ari muri showbiz muri ibi bintu yego wabigenza ute kwe ku mutima umenya gute kabikwe ku mutima nyine abinsabye ibyo nsaba imbabazi ntabisubire nta mubabarira kabisa ariko abikomeje nakumva ko ari nk'agasuzuguro wenda hari ibindi bintu nshakira bitari byiza ariko umuntu araje gusabye imbabazi arakubwira ati mbabariye ibintu sinzabyongera uramubabariye ejo akomerejeho urumva ataba ari akamunana gushakaho cyane arimo azamura n'ubundi bifu nk'izo yari yatangiye cyane dusoze gutya rero hari pale wa dobo yitwa Kamaro yego ntago meruka kubabonana Kamaro buriya nawe afite akazi kiwe yibereyemo arimo ari hostingira Kamaro aba hosting uzareba kuva kuwa mbere kugeza ubundi wa mbere Kamaro niwe muntu uba wa hostinze ububari bwose bw'igihugu niwe uri kubu hostingamo meruka kuvugana turavugana ryarize na mu gitondo twavuganye neza kandi nta kibazo fresh nari bikabisa ari umuntu rero wari wampaye ubutumwa butari bwo reka ubwo mutumikire yari yambwiye ati
Kamaro na SKY2 bafitanye ikibazo kandi gikomeye. Ndavugana ariko ko ntari intyoza cyane ngo ndajya kubihisha wenda mvuga ibyo ntazi wabikwibariza. Yego. Ntari kintu mwapfuye. No, buretse kuba yarankozeho inkuru. Itarigeze iba ngewe kuri ngewe nta kibazo. Ariko yankozeho inkuru ya affecting family. Ya affecting the family ngewe ndavuga ati umuntu ntago Kamaro ndi ku rwego rwo kuba naza gusubizanya nawe imbere ya kamera cyangwa nzi kuba naza gutikura nawe ahubwo ngiye nshobora kuba najya inyuma nkamubaza icyo twaba dupfa. Ngiye rero naramubaje se dupfa iki ambwira akabazo twari dufitanye ndamubwira okay ntaribe turangizanye turabisoza. Yarabikemuye cyane. Ubu muravugana fresh. Fresh kabisa. Nashaka kuzabahuza abantu. Ntaribe kabisa. Ntaribe. Reka dushimire SKY2, reka tumushimire kabisa yakoze kwitabira ikiganiro. Ubwo nawe ubutaha ndizera ko emenya wakiboneka gato cyane tuzahita tubisoza mugakorana ikiganiro. Yego yego murakoze.